Ese abantu bazi Rudahigwa mu muziki? Abantu mwabonye Rudahigwa mu muziki, utuntu twihariye mwaba mu muziki. Ese Rudahigwa aguye Bujumbura bivugwa kazi z'uburwayi, abandi bakavuga yuko yabaratera urushinge rw'ingosho, byaba ari cyo yazize. Kwa 25 za Nyakanga 1959 nibwo Rudahigwa yatanze atangira Bujumbura, nuko umugogo we wahugarura u Rwanda bushyingura Mwima na Musharungu wo ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana. Ino higeze gutera ingwe aho naboneye Rudahigwa neza. Rudahigwa nawe wari umunyembaraga, dore ko yari muremure cyane, aho bivugwa ko yapimaga metero zirenga 2 agapima n'ibiro birenga 100. Yarakoze imyitozo myinshi mu itorero, dore ko yavutse mu gihe cyiza. Igiye mu Rwanda haratangiye kuba itorero ryatozaga abana imikino itandukanye nko kumasha, guhiga n'ibindi. Abashyenga ndetse bo bakavuga yuko ubwo yabaga agiye kuragira yateshaga inyamaswa z'inkazi nk'ingwe n'intare zabaga zije mu mukumbi w'iwabo. Kukambura buturo hano kashu ari umwana ndagira ati yewe ndati nushaka kunyikirege ntaho nyo ubwo afata undi imbunda yirambika ku rutugu agenda gutya amuri imbere Rudahigwa ari inyuma agenda gutya wa mugabo yibwira ngo yikorangirize yibwire ngo fayo kuyituka agenda cyagenda ati ngo yahubutsemo ari nkahihubuka nkaho ayikwite abazungu bahita bamutse hasomwa misa yo gusezeraho Rudahigwa hakorwa umuhango babanje gusoma misa abazungu babaje kuyisoma barigendera boherezayo uriya musenyeri bigira umwami ngo ari ujya kwiri kumva ku musezero w'umwami ngo bari ujya kumushyingura kumutabariza kuko umwami aratabarizwa ntabwo ashyingurwa. Noneho rero Ababiligi basaga nk'aho bavuga bati ikintu twashakaga twakigezeho, niyo mpamvu babihunze batuma banyira mupfu nimujye gushyingura umupfu wanyu twebwe ibyacu twabirangije. Gahunda zo gutabaza Rudahigwa zinagera isanduku yari mu mugogo yari aho ngaho iruhande rw'imva hari uwarahaguruka yasemurirwaga n'umutware witwaga Shogoza ukomoka i Bumbogo. Sinzi imyaka ufite, birashoboka ko hari amateka menshi wagiye wumva nyura mu matwi yawe, rimwe na rimwe ntusobanukirwe ibyayo neza, rimwe wenda ukagira uti barabeshya. Amateka atuye mu gihugu cyacu ni menshi kandi buramwe yose afite igisobanuro. Nta kintu cyabaye mu gihugu cyacu cyapfuye kubaho. Wigeze wumva ibyo urushye umwami Mutara III Rudahigwa yakubitiye umuzungu muri hoteli Foko? Ubundi byasaga nk'ikizira guhangana n'umuzungu benshi babonaga mu shusho y'Imana. Mbega yari nka Nyagasani uretse Rukara rwa Bishingwe. Intana 3 wari warigeze kubikora ahangana Padiri Rupiasi, nawe bikaza kumugwa nabi. Ariko ubundi mu Rwanda rwo hambere byari sakirirego guhangara umuzungu. Ese kuki Rudahigwa yakubise urushyi uyu muzungu? Ingaruka zakurikiyeho ese ni izihe? Ese Rudahigwa aguye Bujumbura bivugwa kazi z'uburwayi, abandi bakavuga yuko yabaratera urushinge rw'ingosho, byaba ari cyo yazize? Nguhaye ikaze uyu munsi muri gahunda ibyashwe tubategurira, gahunda igamije gucukumbura amateka yaranze igihugu cyacu. Nitwa Prudence Nsengumukiza. Ushobora kuba utaragira mu mujyi wa Huye, aha ni mu cyahoze ari Butare, aha niho haherereye Hotel Foco, ni mu murenge wa Ngoma mu karere ka Huye. Mu bihe byo hambere yafatwa nk'igitangaza ku Banyarwanda, nta mwirabura wari wemereye kuyikandagizamo ibirenge bye, habaga n'ibyapa bibuza birabura kuyinjiramo. Abagize imbere y'aho u Rwanda ruboneye ubwigenge bemeza ko ari inyubako y'amateka, kuko yabereyemo ivanguraruhu ryakorerwaga birabura hagati y'1940 n'1955. Iyi hoteli mu gihe cyayo wayiha inyenyeri 5, niyo yari ikomeye mu mujyi wa Butare, niho abazungu babaga bari mu Rwanda ndetse no mu gihugu cy'u Burundi bazaga kwiyakirira. Dr Vena Ntabumvura akaba yari n'umunyeshuri wa mbere wiyandikishije mu cyahoze ari Kaminuza Nkuru y'u Rwanda ubwo yatangiraga mu 1963. Ni umwe mu bari bazi amateka cyane, dore kamwe yanayabayemo.
mu kiganiro yigeze kugirana n'igihe Dr. Ntabumvura yavuze ko muri hoteli Foko ntambwa yari yemerewe kwinjizwamo ndetse ko nta n'umwirabura uri wemerewe kuyinjiramo. Ntabumvura yavuze ko muri hoteli Foko byari bigoye kuhagera uri umwirabura kuko mbere y'uko winjiramo wahuraga n'icyapo cyanditse amagambo manini cyane y'Igifaransa agira ati entrée interdit aux noirs et chiens, bisobanuye ngo ahabujwe kwinjira imbwa n'abirabura. Icyo gihe u Rwanda n'ibindi bihugu byari kungwe y'ubukoloni bw'abanyaburayi. Muri icyo gihe abanyarwanda bari barabyakiriye, bumvaga ko ari ahantu hagenewe abazungu gusa kuko hari mu gihe cy'ubukoloni kandi byari bigoye ko umwirabura ahabwa agaciro. Wowe uri kumva ibyashwe kuri uyu munsi, ndabizi wasanga warigeze kwiyakirira muri hoteli Foko ukanywera agacupa ndetse ukiyongeza kandi ukahabyinira ugahimbarwa ukizihirwa n'inshuti zawe. Burya mu gihe 1940 kugeza igihe 1955 abanyarwanda n'abandi birabura bahanyuraga babona ari ahantu hagenewe abazungu, babonaga ari nk'iburayi. Umuzungu wafatwaga nk'ikitabashwa muri icyo gihe akaba nk'imana nyagasani ku bantu benshi bamubonaga, ndetse hari n'abumvaga yuko afite ubudapfa. Byagenze gute ngo akubitwe urushyi mu nsina z'amatwi? Mu 1955 ubwo Umwami Mutara III Rudahigwa yarakobotse Burundi, yageze kuri hoteli Foko ashaka kuharuhukira ngo hafatire ifunguro n'ibinyobwa aharuhukira amavunane yaravanye Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi. Bivugwa ko Rudahigwa yaraza amakuru y'uko abirabura basuzugurwa bikomeye cyane bagahezwa kwinjira muri iyi hoteli. Ubwo yaravuye Bujumbura yarahageze ashaka kuharuhukira gato, nibwo we nabo bari kumwe babonye aya magambo avuga ngo entrée interdit aux noirs et chiens. Umwami yahise arakara bituma yinjirana ingufu zidasanzwe. Ngo ubwo yinjiraga hari umusore w'umuzungu, yewe ngo ushobora kuba yari yarateruye ibyuma arikije ya koko. Uyu musore ngo yababujije kwinjira, Rudahigwa bibonye abibona nk'agasuzuguro k'agasomborotso mu gihugu cye, guhezwa mu gihugu cye n'abavuye ishyanga, ngo ntiyabyumvaga na gato. Rudahigwa nawe wari umunyembaraga, dore ko yari muremure cyane, aho bivugwa ko yapimaga metero zirenga ebyiri agapima n'ibiro birenga ijana. Yarakoze imyitozo myinshi mu itorero, dore ko yavutse mu gihe cyiza. Igihe mu Rwanda haratangiye kuba itorero ryatozaga abana imikino itandukanye nko kumasha, guhiga n'ibindi, abashyenga ndetse bo bakavuga yuko ubwo yabaga agiye kuragira yateshaga inyamaswa z'inkazi nk'ingwe n'intare zabaga zije mu mukumbi w'iwabo. Rudahigwa wari ufite imbaraga yaragize ati reka nkwereke uko intama zambarwa, n'ubundi guhiga ubutwari muratabarana. Iki gihe ngo yarizibukiye akubita urushyi umuzungu, ibishashi bimuzenga mu maso, umuzungu abura hakwirwa. Yabonye ko ntacyo ari gukora ngo akomeze kurwana, yarushwaga imbaraga cyane na Rudahigwa, maze niko kubareka barinjira. Iki gihe ngo abari kumwe na Rudahigwa barimo n'abamurindiraga umutekano. Bakimara kwinjira basanze abazungu bicaye banywa inzoga, banywa n'itabi, bari bishimye ngo bahimbawe cyane. Bakimara kumubona ngo baratunguwe, bibazaga umwirabura utinyutse kubavogera. Bamureba ariko bakabona ni umuntu udasanzwe, bakabona ni n'umuntu muremure cyane. Yategetse ko buri wese agomba kwinjira muri Foko nta vangura ribayeho, kuko ngo aya magambo yo kugiranya abirabura n'imbwa yaramubabaje cyane, bituma abwira abarinzi be gukubita abazungu bashakaga kubasuzugura, kuko umwe ruvuye bukuru wari utangiye gukwira hose. Ariko abazungu bahisemo gucisha make, cyane ko babonaga yuko abirabura barakaye cyane kandi batabarusha ingufu. Muri iyi gahunda y'ibyahishwe utigeze umenya cyangwa wamenye wenyine, twababwira kandi ko nubwo Umwami yatanze uburenganzira abanyarwanda ngo batinye kuyinjiramo, ngo ni bake cyane babyitabiriye kubera impamvu zitandukanye zirimo amikoro no kuba hari bamwe mu birabura bari bacyumva yuko kwinjiramo bidashoboka. Kuva ubwo Umwami Rudahigwa muri hoteli Foko i Butare mu majyepfo y'u Rwanda yatangiye kujya hakirira inama z'abashefu n'abasushefu icyo gihe, ariko abanyarwanda batangiye kuyijyamo ku bwinshi mu 1962 igihugu kimaze kubona ubwigenge. Kugeza magingo ya imbere y'iyi hoteli Foko yari yafunzwe mu minsi ishize ngo ivugururwe, ariko ntibibe, hari ibyapa byanditseho amwe mu mateka yayo aho bagaragaza ko yigeze kuba icumi ry'umwami w'igihugu cy'u Bubiligi n'umugore we ubwo bari bari mu ruzinduko muri za koloni zabo u Burundi n'u Rwanda. Amateka akigaragara imbere y'iyi hoteli agaragaza ko yitiriwe nyirayo witwaga Foko, ariko ntibagaragaza umwaka nyirizina yubatswemo. Nubwo bikekwa ko yubatswe hagati y'igihumbi 1930 n'igihumbi 1935 Mutara wa gatatu Rudahigwa yaciye ubuhake bw'abazungu, ivangura bakoreraga abanyarwanda ritangira kugabanuka, ndetse abirabura nabo
batangira no kwisanzura ku bazungu kugira naho bagiye babenguka imahaza no kuvuka abana benshi bavutse ku bazungu n'abirabura. Aya mateka ariko tuzanagaruka tukayafatira umwanya wayo neza tukayacukumbura neza ngo abazungu bagize aho babifata nk'ipfunwe kubyarana n'abirabura ngo byasaga nk'ipfunwe ku bazungu. Niko guca iteka mu gihugu cy'Ububiligi ko umuzungu wabyaye umwana wese ahandi agomba kumuzana mu gihugu cy'Ububiligi. Abametisi bose bari baravutse ku bazungu b'Ababiligi baracyoye bajyanwa mu gihugu cy'Ububiligi, bajyanwa kurererwa mu gihugu cy'Ububiligi, kandi benshi muri bo ngo byari kizira kikazirizwa kumenya ababyeyi babo. Aya mateka n'ubu benshi baracyanenga ku gihugu cy'Ububiligi ko kimye uburenganzira abana bavutse ku bazungu. Abana babavutseho nabo bashaje intimbi bashengura umutima kuko batigeze bamenya agakuru k'ababyeyi babo bagiye bababyara. Mutara wa gatatu Rudahigwa wagerageje kurwanya ivangura abazungu bakoreraga abirabura yaje kugwa i Bujumbura aratanga, gusa benshi itanga rye bakomeje kuryibazaho hakaba hari n'abagiye barisanisha n'urupfu rwe rutasobanutse n'ubu rutaranasobanuka neza. Rudahigwa wari waremye ingoma tariki ya 16 Ugushyingo 1931 asimbuye se Musinga wari umaze gucibwa n'abazungu mu gihugu akamenesherezwa imoba muri Kivu y'Amajyepfo yaguye i Bujumbura. Tariki 25 Nyakanga 1959 yari afite imyaka 47 y'amavuko. Igihugu cyacuze umuborogo kubera ko Rudahigwa bamufataga nk'umuntu w'intwari cyane utaripfana imbere y'abazungu bifuzaga kwigarura igihugu cy'u Rwanda. Tugarutse ku rupfu rwa Rudahigwa yaguye i Bujumbura nyuma y'urupfu rutunguranye rwabaye ubwo yari yitabiriye inama yahuzaga Ababiligi na koloni y'u Rwanda n'u Burundi. Iyi nama yari yatumijwe na Musenyeri André Perraudet. Urupfu rwa Rudahigwa amakuru aruvugwaho ni menshi cyane. Hari amakuru avuga yuko yaba yaranyonzwe n'abazungu kuko yapfuye ubwo yari yagiye kureba uwari umuganga we w'umuzungu. Kuba urupfu rwe rufitanye isano n'urushyi yakubitiye umuzungu muri hoteli Foko ntabwo twabyemeza neza, ariko umuntu ntiyabura kuvuga ko abazungu baba baramurwaye inzika. Bivugwa ko abazungu bifuzaga kwimakaza politiki yo guca mu bice abanyarwanda ngo babone uko babigarurira, ngo babonaga Rudahigwa rero atazabemerera kwi politiki yimakazwa mu gihugu. Babonaga itazashinga imizi na gato bakurikira ibyo yakoreye muri hoteli Foko. Ngo bigiriye inama yo kwikiza Rudahigwa hakiri kare cyane kuko ngo bitari kuborohera neza. Ibindi bivugwa ku rupfu rwe bivugwa ko ngo yaba yarageze i Bujumbura akanywa agasinda akaza kwicwa n'inzoga nyinshi kuko ngo yagiraga ikibazo cy'umutwe. Iba ariko nibivugwa n'abazungu ngo baba bashaka kuyobya uburari no gusiribanganya ibimenyetso ku rupfu rwa Rudahigwa. Umwe mu bagendanaga na Rudahigwa we ngo yavuze yuko Rudahigwa icyo gihe ngo yari ameze neza, ngo yari amaze iminsi akina tennis umukino yakundaga cyane gukina. Bimwe yamenya kuri Mutara wa gatatu Rudahigwa wakubitiye urushyi umuzungu muri hoteli Foko bigaca ivangura abazungu bakoreraga abirabura. Nuko yari yarashakanye na Nyiramakomari mu 1933. Gusa hari byinshi byagiye bivugwa bitari byo, tugira ngo tuguhishurire nabyo bimenye muri gahunda y'ibyashwe kuri uyu munsi. Ibivugwa yuko Rudahigwa yatandukanye na Nyiramakomari kubera kutabyara ntabwo ari byo. Mu byahishwe utamenye kuri Rudahigwa nubwo bivugwa ko atabyaraga ntabwo ari byo. Amateka avuga ko yabyaranye na Nyiramakomari umwana umwe w'umukobwa witwaga Gasibirege wapfuye akiri uruhinja. Nyiramakomari ngo yanakuyemo inda za Rudahigwa nyinshi ku bw'ibyago. Ibi tubikesha igitabo Intwari z'imbanza zubatse Rugamye igitinyiro n'ikindi kitwa Imizi y'u Rwanda byombi byansanze abera Jean Dodie. Rudahigwa yavutse mu 1911 muri Werurwe ni mwene Yuhi Musinga na Kankazi Kambanzi Bigwe. No kuba ngo Musinga yashatse abagore bagera muri 21 babyarana abana 43 kugeza ubwo aya mateka yandikwaga yavugwaga muri 2020. Umwana wari usigaye ni umwe gusa witwa Mukabayojo Bideri Speciosa wa mu gihugu cya Kenya. Abandi bo barapfuye barashira uheruka w'ejo bundi n'uwitwa Kigeri Ndahindurwa watanze mu 2016. Nuko rero Rudahigwa yabaye umwana w'imfura wa Yuhi Musinga muri Werurwe 1911 nibwo yavutse. Avuka ku mugore wa mbere wa Yuhi Musinga witwaga Kankazi Kambanza Bigwe mu bagore 21 yashatse. Uwo ni wari umugore w'inkundwakazi.
ni wa mwana umwe w'ikinege kankazi yabyaye ni we mfura ni nawe mucura ntabandi bana igeza byara Rudahigwa yabanje gukorana n'abakoroni b'Ababiligi bamushyira mu ishuri ariga ndetse mbere yuko aba umwami yabanje kuba n'umutware mu ndizi mbere yuko bambura ise ingoma bafashe uwitwa Kayonde bati ese Kayonde ko tureba ujijutse Kayonde yari muramu wa Rwabugiri nako wa Yuhi Musinga kuko yari Kayonde kambanzirwi uko ngo yari musaza wa Kankazi kandi ati ntabwo bishoboka niko kureba rero bati ubwo imihango yanyu ubwira ruko imeze reka dufate Rudahigwa ari we bahe ingoma Rudahigwa bamuhaye ingoma akiri mutoya kuko ubwo yari afite imyaka 20 yonyine gusa buhagarara gutyo Rudahigwa yamaze imyaka isaga 12 yaraniranwe n'abakoloni mu bijyanye no kubatizwa ariko igihe kiza kugera aravuga ati kugira ngo abantu nzabashobore nuko ngomba kubatizwa ndetse nkajyana nabo mu mujyi umwe n'uwo mu 1943 nibwo Rudahigwa yabatizwe yitwa Charles Leo Pierre naho nyina Kankazi yitwa Radegonda Gicanda yitwa Rosalie kwitwa amazina atatu y'uruhuri nta kindi cyatumaga yitwa gutyo yagira ngo anezeze abakoroni b'Ababiligi kugira ngo nabo bavuge bati umwami w'u Rwanda yemeranyije n'abakoroni nuko iba batisimu ikomeye cyane kuko bayise ngo ni batisimu y'abami kuko harimo Rudahigwa ibamo Gicanda ndetse na nyina Kankazi Rudahigwa atangira inkundura ikomeye cyane n'Ababiligi ariko ikibazo yahuye nacyo gikomeye nuko muri ibyo bihe Ababiligi barimo kurwana inkundura bashaka yuko kuba intizanyo u Rwanda barubahaye nk'intizanyo kuko bakimara kubambura kurwambura Abadage umuryango w'abibumbye warumaje gushingwa washyiraho iteka rivuga yuko baruhawe nk'intizanyo bashatse bazarubambura noneho rero Ababiligi baratangira abwira Rudahigwa rero batigerageza noneho uci iteka rihamya yuko uruduhaye Burundi tutari urucyari intizanyo nuko Rudahigwa aravuga ati rero reka ntegure umunsi mukuru wo kugira ngo ibyo birori bibe hanyuma ndubagabire Burundi mu 1947 nibwo iminsi mikuru yateguwe itegurwa iminsi ibiri hari mu kwezi k'ukwakira kuri 26 ndetse kugera kuri 28 maze Rudahigwa ingoma ziranihira zirasuka intore zirabyina bategeza yuko avuga ijambo riheruka rivuga yuko yeguriye u Rwanda Ababiligi mu gusoza imvugo ye mu ijambo yavuze yagize ati njyewe neguriye uru Rwanda Kristo umwami waremye ijuru n'isi Ababiligi bahise bifata ku munwa nuko barumirwa bati twari tuzi ko ruduhaye none ngo ruhaye Kristo umwami waremye ijuru n'isi kuhera ubwo nibwo Abadage nako Ababiligi batangiye kwanga Rudahigwa mu buryo bweruye batangira kugundagurana nawe ntiyabarebera izuba aribwo mu 1949 yakuyeho ikiboko cyo gukubita abaturage n'imirimo y'agahato y'uburetwa mu 1953 aca iteka rikuraho ubuhake noneho atangira no kwiga uburyo yajya kuganira n'ibihugu by'ibihangange kuko yabonaga Ababiligi ari feke nta kintu bazagezaho abanyarwanda aravuga ati reka ndebe uburyo nakwishakira pasiporo njye kuganira n'abanyamerika buriya wenda badufasha tukagira ubuhangange mu kwaka pasiporo yo kujyayo yagombaga kuyisaba muri ministeri ishinzwe koloniza Ababiligi bamaze amezi asaga 6 pasiporo barayimwimye aho amaje kuyibonera aragenda ajya Burundi ahari umudogiteri we wamuvuraga nuko ngo basangara rwaye muri uko kurwara ariko amateka agaragaza yuko bamuteye urushinge rw'ingusho nuko umwami aratanga kwa 25 za Nyakanga 1959 nibwo Rudahigwa yatanze atangira ubujumbura nuko umugogo we wahugarurira Rwanda mu bushyingura imwe mana mushirarungu uwo ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana Ababiligi batangiye kubyina barishima bati
ubwami bw'u Rwanda burahangutse tugiye kugira ijambo dushyireho abayobozi abategetsi twifuza ariko burya ngo akirwanda ntikiburira mu gihe bari barimo kuvuga ijambo rya nyuma byo gusezeraho mwami Rudahigwa abandi barahagurutse bati nta mwami usi nta mwami ushyingurwa nta mwami utabarizwa hatari mikundi gahunda zo gutabaza Rudahigwa ziragera sandugu yari mu mugogo yari aho ngaho iruhande rw'imva hari warahaguruka yasemurirwaga n'umutware witwaga Shogoza ukomoka i Bumbogo nuko hari uwati abantu badendeje ishyano ryose ariko barakaye bari bagifatanyije batari bacibwa mu bice bose babajwe n'umwami wabo kandi bazi ko yishwe hari uwarahaguruka ati ubu tugiye gutabaza Rudahigwa ibyo uzamusimbura tuzabyiga hanyuma ikibazo kiba kiraje kandi mu muco w'u Rwanda ntabwo bimikaga umwami batabazaga umwami umusimbura atavuzwe ari wo muco w'u Rwanda abanyarwanda barahaguruka barasahinda bati reka da ntibibaho kereka umusimbura avuzwe hari uwati ntibishoboka bati ntibishoboka imivurungano iraza n'Imana yabikoze hajyaga gupfa abantu benshi nta mbunda twari dufite ariko abanyamayaga bari bazanye imiheto yabo biteguye kurwana abanyarwanda bari biteguye kurwana na haruwa nawe yazanye abasirikare b'abanyekongo n'imbunda haruwa biramuyobera ibintu biravurungana umuntu mujya mumumva witwa Garukeba ibora umutware wa Rinari batware b'umwami hari harabuze ubu umutware wa Rinari iryo ryari ishyaka ry'u Rwanda nuko l'Union fait la force birabayobera haruwa bambe Rukeba ati haruwa uri umubiligi nturi umunyarwanda umuco w'u Rwanda ntabwo umwami atabazwa ndatavuzwe uri mu Rwanda turatabaza umwami mu muco w'u Rwanda undi amaze kuvugwa hari uwati ceceka ati ntibishoboka Rukeba nawe ati ceceka nawe ati ndi umunyarwanda uri mu Rwanda wowe uri umunyamahanga bintu biba bibi abantu bose barahaguruka ntabase bayicaye abantu baruzi ko hagiye kuba intambara haruwa areba hirya areba hino abona abantu benshi bariho baratunganya imiheto yabo arake baguze areba hirya asanga umuntu wese ararakaye Rukeba ati utwo dusirikare twawe turarasa igihumbi turi ibihumbi bizaga bitanu bitandatu bitanu biragufata bikwice ntuva aha ngaha ubwo nibwo bahamagaye murumuna we Kigeli Ndahindurwa avutse mu 1936 avukira mu buhungiro aho se yarari muri Kongo anigayo ibijyanye n'imashini bamuzanye rwihishwa ni mwene Mukashema Kagakuba na Yuhi Musinga nuko bamuzana rwihishwa barangije baramwimika imikirwa aho ngaho ahabwa izina ry'ubwami rya Kigeli V Ndahindurwa n'izina ry'ibigwi n'ibirindiro ry'Indahanguka Kigeli Ndahindurwa atangira uwo mujyo atangirana n'imvuru zikomeye cyane kuko Ababiligi baremaje kubona yuko
ingoma y'ubwami bw'u Rwanda kuyihangura bitoroshye. Nubwo bafashe abaheza nguni b'abahutu batangira kubatoza ibyo kwigobotura no guhirika ingoma ya cyami. Mu 1963 mu kwezi kwa gatandatu kuri 30 Ndahindurwa yagiye muri Kongo, aragenda agiye mu bwigenge bwa Kongo kuko bari bamaje kubibona, nuko atangazwa yuko ataguye kugaruka mu Rwanda, nagaruka bazamwica. Nuko yihamira yo gutyo, ibyo kugaruka i Rwanda birabura, ari nabwo mu kwezi kwa 10 bahise bashyiraho Repubulika y'agateganyo, perezida wa mbere abambonye umutwe. Mu kwa 11 na kwa ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 10 1961 nibwo badekaraye ku mugaragaro batangaza itangura igira riti ubwami barahashyiritswe, habaye ihinduramatwara, u Rwanda ruhawe Repubulika. Ngayo nguko rero